Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. Uretse gato, hari ikintu nshaka umfasha kandi ntabwo gikomeye. Urabona kariya gakapu Teta afite? Ndakabona. Ugiye kugenda ukuremo urupapuro rurimo, ushyire mu nguru. Uri kunyumva, Dani? Oya mama, ntabwo ibyo bintu ntabibona. Gabanyijwe atatwumva. Ahubwo njye reka nkwereke ukuntu mbigenza. Biriza aya mazi, ngiye kugenda nyamumeneho kugira ngo ahindure umwanya yicayeho, uhite ufata urupapuro ubona uko uruhindura. Mama, ntabwo Ukuremo ururimo. Bishobora kuko ntabwo ari bumfate. Come on baby, ni inyungu zawe, sibyo? Ntabwo Wowe mwana wanjye ntabwo mfite. byoroshye. Bikore, ni inyungu zacu, sibyo sweetheart? Sibyo? Smile, okay. Teta, shyira amazi. Ni amazi se njyewe nagutuma? Oh, sorry, sorry baby. Sorry for what, auntie? Eh, what happened to you? Ntabwo nabishakaga. Eh. Oh my God. Auntie, it was not good kabisa. Ariko se ubundi auntie, wowe wabaye iki? Kandi n'ubundi. Komisiyoni, ndaje, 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 sawa. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood. Alo? Bite chou? Umeze ute se? Eh, ko wanyanze? Ngaho n'amakuru rero. Cyambwira wikitinda, ndabizi n'ubundi uraza kuyampa. Tangira hakiri kare. Tangira mbwira. Hera ku murongo uko byatangiye n'uko byarangiye. Si Beni? Hmm? Beniya? Cyane. Beniya? N'icyo ariko. Wavuze gake. Eh? None se uri mu biki? Ase ibiti byawe. Ase bite byawe ari wowe? Ese wavuze Umva gake, se urabona ari kwa televiziyo. Umva shu, ndaje mu bugisho gatoya. Ariko ibi si ibibazo wavuze. Kuva ryari ujya kumubwira kuri phone yanjye sinumva? Ese kuvuga kuri phone ni ngombwa gusakuza? None se ni gusakuza? Kora ibyawe nanjye nkora ibyanjye. Niba ni gusakuza se wasohoka? Ngiye nsohoka. Bene wasohoka ujye kuvugira hanze. Ntabwo nsohoka. Fata telefone yawe ujye kuvugira hanze. Ndabyanga. Yego shu, ntagarutse. Mujyane nitagumye sisa yarutumishwa kuri nyuma kumwe. Ndamukatiye bombi. Urabeshya. Akundi wagiye kuvugira hanze. Eh? Ntabwo wumva? Ndakumva shu, ndakumva. Akundi wigize ikibazo amafaranga. Ako Ndabuze ngo vira kuri phone. Sohoka hanze. So undi wagiye yumva ngo iyi si phone yanjye. Mpeza phone yanjye iravuga vuba. Ayo mpaye. Kazi kwirinda gusa. Uziko wikujije. Twebwe tudasohoka. Ntabwo nsohoka neza. Uretse ni iwawe. Nari kwa sister, ntabwo ari iwawe. Twagira ngo ubwo urwawe neza neza. Barwubatse neza. Uretse gato. Ntarifata neza neza akayobora inzu nk'aho ari iwe. Sawa sawa. Nuko mwebwe bite ko muhora mushondana? Si ijuru se? Induru zanyu ntabwo zijya zirekera. Byose ni ijuru. Ah, Bwenge, vaye hano. Wajya ubwira Juru, noneho uzamura iby'intambara. Iyo njya gufunga umupira mbona umufasha. Umugabo abantu bongeye barashwana. Aba ngaba bahora bashwana rwose, intambara bari intambara, nta n'ikintu bakora ngo bahagarike. Ko muhora murwana, nta no kwiha agahenge ngo abantu bakuru. Yewe uriya rero ntako ntagize. Bwenge, njya gufungura mwihorere. Njye gufungura rwose, ariko abo bantu rwose babigisha. Fungura mureke. Nta soni kuko Bwenge, nta soni na nkeya. Muzajya muhora murwana nk'aho nzajya nirirwa mu rugo, nirirwa kuri stress z'akazi, nirirwa aha ngaha no mu rugo n'ubundi byose bingana, stress zibe zimwe. Uzi ko muzajya mutuma nifuza gutaha mu rugo? Ngaho se genda nyine umushyitsi agenda aza gusanga bahagaze aho ngaho. Witwa nde, tugufashe iki? Amazina yanjye yitwa Turagirwa, nje gusaba akazi muri ino kampani yanyu. Akazi? Ubu se washobora gukora iki? Kenze nize ibijyanye n'imicungamutungo, mfite na CV yemerera kuzamura aka kazi. Ntabwo nta kazi kawe gahari. Bari nako uciye ntabwo wagashaka rwose. Ubu utabona. Sifa, uze ngo Mbese wowe urabona wambaye akahe kazi hano? Ako Sifa, urumva ibintu ukora koko, urumva ari byo? Urumva nta soni ufite? Soni z'iki? Okay, ngaho muhereza. Urabona wambaye akahe? Umuntu afite abana n'ubumuga bwo kutabona, urumva nta kazi yashobora. Reka reka. Nanze. Kandi wasanga yanakurusha. Amushyikiza. Bitera bimeze neza. Meze neza. Numvishije kika, niba nabyumvishije neza, ngo witwa Bradinde? Turagirwa Gaspard. Bradinde. Waje hano ushaka akazi? Yego. Ese wagashobora? Cyane rwose nagashobora. Urabona yashobora akahe? Ndetse kabanze mwumva none wize ibijyanye n'iki? Nize icungamutungo, niga segonderi ndayirangiza. Nta kaminuza wize? Oya, ariko biri muri process, gusa nihuguyeho gatoya ibijyanye n'ibyo mirimo nkora, akazi kanyu muramutse mugiriye icyizere mugakambira agakora neza. Uri inyangamugayo? Yego. Okay, wakwicara tukareba, icara nta kibazo, icara hano. Aho urayumvisha tambuka nta kibazo. Yego, murakoze. Urwo rupapuro se ukomeje kubona? Igikapu kiriho diplome yanjye. Rutera hano ku meza. Undi se urareba? Ndetse kubwira undi mwana nawe. None se Gradine, CV urabifite n'ibyangombwa? Yego, ndabifite byose, ahantu nagiye napurika ibyo nize, ibizwi na stage, rwose nta kibazo. Na stage warayikoze? Yego, narayikoze. N'ahantu hangahe? Nakoze stage ahantu habiri kandi bose bagiye bampa ibyemezo byerekana ko nayikoze neza, mfite n'amanota. Ubu se uzajya kuyitegerera cyangwa uba kuri nako ntiwabasha. Uba wumva umuceceka. Urabizi twari dufite ikibazo cy'umuntu ushinzwe imari yacu, murabizi nawe biri mu bintu dufite. None ubwo mukobwa tugiye kumva. Banza wumve. Urumva dufite ikibazo cy'umukontabule ushinzwe nyine amafaranga, dufite ikibazo nk'icyo. Rero wowe wigira ikibazo, akazi. Tuba dukeneye n'umuntu w'inyangamugayo kandi umuntu ubonye nta kibazo. Reka waduha iminsi 2 ubu tukadusigira nimero zawe, tuzaguhamagara. Yego, murakoze cyane. Uzahora serivisi cyangwa Ubundi bakamuhamagara. ukabwira nimero zawe. 079036264. Gradi Gihozo ushaka akazi k'urukundo. Okay, nta kibazo, ejo cyangwa ejo bundi nazaguhamagara nta kibazo. Yego, murakoze cyane, murakoze kungirira icyizere. Sawa sawa. Naho mpamvu yanjye kabisa. Bari gukora abagukingurira byose. Ni ugukina Bienvenue, c'est nous. Ko muri usigaye uri keza cyane we, usigaye umeze neza kabisa. Wongera dusuye. Ndabasuye. Ya, karibu kabisa, bienvenue comme chez vous, ari iwanyu. Mwabuja, ariko nizere ko n'ubu uje nta cyizere kaka ariko urakibutse. Aha, okay, umuhungu we binica ni uko. Ah, ujambo bwaje rwose arabinkorera. Mwabuja, kaka ariko ukibuke. Nanjye ndaza kukureba. Umva we kabusheri. Ni karibu, ni beza, wicare. Bimeze bite se? Shakira uziko nicara hanze ndi kuvuga umwanya munini ahubwo nari nzi ko wabuze ko si byiza nuko wari uhazi. Nese ani amakuru. Amakuru ni meza. Ngo ndabona arahambuye, igisatsi ni igisatsi. Sha mwana, uzi ko njyewe umusatsi wanjye wanze gukura. Gabanya ibyo ni ibyiko. Reka nkubwire rero, nsigaye nirwa mu rugo ukagira ngo niriwe muri club, ntabwo nigeze nduhuka. Mfite umukozi wajyana radiyo nitungiye. Bamwe burema namubonye yikandagira hariya. Mbese biba byacanze nabo ukajya bajya kumva baraniganye bose. Tujye kwicara hanze kuko ntabwo urusaku rwabo. Ndumva hameze nk'ahantu hashyushye n'ubu. Ni urusaku rwabo runahashyushye ahantu. Uzi ko wagira ngo mba ndi muri club, ntabwo mba ndi mu rugo. Ese aho bagiye ni uko rumva nta n'uri kuvuga n'ubu. Aha mu kanya urajumve banigana. Reka twicare hanze naho nta Reka kibazo. tujye hanze pe. Ni ukuri kw'Imana. Reba uko umwana yari urumva nani kuruhukira hano mu rugo. Shariza pe. Cyane n'akayaga. Mu nzu hari hashyushye cyane. Aho se kare kose uri mbwira ngo tukaza tukicara hanze. Reka ko ugarutse se. Fabio, humura, nari ngiye gufata telefone yanjye. Iwanyu ndabona ntazi. Kubona mama atangiye kuntera ubwoba. Ndamubaza imbere ya papa ntamusubize. None teta araje, ndabona afite ubwoba. Ah, kanze ndaje ndakurikirana. Umvaga ndi kumwe na mabuja. Ndi kumwe na mabuja mwane. Aya ntabwo ugomba ntabwo muri deal mwane. Ntabwo nayivamo. Ya nyine navuganaga na mabuja. Tukaba turi mu kantu k'akanama gatoya. Kandi abizi ba mabuja nyine ukuntu baba bigeze nabi. Uri imashini zirahari mwane, n'ejo zikazitwara. Nayo mwane uzi ko ndi umuntu ufite imashini nziza wa mbere. Ha? Imashini zikiri nshya, grease ziracyari zose. Noneho ngeze naguhereza na mazutu basi bwa mbere. Uzajyana mazutu, urimo mazutu uzatangira kunywesha nyuma yaho. Oye nta kibazo. Ahubwo amafaranga shyiraho amafaranga vuba ahubwo. Ntabwo nzi kwamamaza abana, njye ntabwo nzi kwamamaza, gusa nyine menya ko imashini ni imashini nzima kandi zikora. Reka nijya uzigera kuri TV. Ibya mabuja si mabuja ntabwo azabimenya mwana se, murumva nakora deal ntabwo yabimenya. Amafaranga urayashyizeho, hari we uraba uyashyizeho imashini, ejo uzaza uzitware rwose, nta kibazo. We tuzadukora nawe, ubwo se uzatwara zingahe ngo mbe nzitegura, mbe nkwitiramo zimeze neza? Urareba nyine nka compacteur ziriya zitsindagira hari 5, sibyo? Kandi ziriya zisanzwe 3, hari n'izindi bajya kuzongeramo, si ibyo ko nyizo nyine ejo ubwo ntabwo wazifata, wazazifataho ikindi gihe. Hey, ubwo compacteur 2 nizo zitwara 3, ubwo zose hamwe ni 5, ubwo ni 2,500,000. Ushyizeho avansi rero, ushyizeho nka 1,5 miliyoni, ubwo indi uzayohereza akazi karangiye. Sha wowe humura, imashini uzazibona, zo wazibura gute? Imashini zirahari, humura, imashini ni icya yose. Asi humura mani, biba so ndaje muvugisha. Ntabwo se nagiye mu tuntu twinshi kubera stress za bano bana, nibyo nakubwiraga, nibagirwa shaka no kukwakira. Urafata icyo soni? Ndumva ubushyari bwinshi, mba uzana mvuye. Izuba ni ryinshi, ramenga agahanga, ubu amazi. Barushye cyane. Ndapfuye. Noneho mu nzu yanyu ho hashyuha kubi. Mana yafashe umwe nk'amazi. Kambe nkuhaye amazi. Bibaye byiza bakonje. Nta kibazo, kambe nkuhaye amazi noneho utwike ubwo bushyuhe. Sha urabukoze nuko. Sha Ani, akira amazi irabashiri. Urakoze nuko baye. Epfuye mbere izuba ryakwica. Niriwanga ndi mu turaporo tw'akazi tumwe na tumwe ndimo, ndasa nk'ugakorera aha ngaha kugira ngo azagerayo byambanye byinshi cyane. Ariko ku kazi buriya ari nacyo gihe kinzi. Ariko mba ndimo ndagabanya, mba ndi kugabanya rero iyo ndi hano. Ibyo wakora byose ndagukenera ku kazi, numva ko nasigaye byapfuye. Iyo mumfasha sinzi. Ese uracyananiwe? Siko nuri kuvuga, uri nk'umuntu ukinaniwe cyane. Ariko mu kanya aya mazi ari mu ndoro. Ariko nabonye hari abakozi bamwe na bamwe bari barimo kumpamagara, sinzi ikibazo kiri ku kazi. Iyo bibazo byabaye ibibazo usa ahubwo. Mpamva imashini barazitanze ubu ntazihari, no kuzibona ni nyuma y'iminsi 5. Imashini niyo mpamvu cyane nabonye barimo barampamagara cyane. Umva ni aho ngaho, ariko numvise Jean Paul abirimo, ni ukumukurikirana. Hakoze ikintu ntekereje, reka tuzabe turetse kwirukana Zuma, tubanze turebe imva n'imvano yabyo, noneho tuzamenya n'uwateje icyo kibazo, tumenye aho byavuye ako kantu. Ubwo ni ukuvuga ngo tugiye gutegura inama. Kuko nibwo tuzamenya aho ikibazo giherereye. Reka ejo nzagere mu kazi, ejo reka nzahagere dutegure inama, uze kureba abakozi bose ko mu gitondo bafite inama. Ndaje ndahita mbohereza ka mesaje, ejo bazahagera kare, ariko uzamfashe ejo uzahagere pe. Shamani, ibyo nabyo biba bingabanye pe. Nzane na twa tudokima kugira ngo turebe ko twakemura kino kibazo. Okay, nta kundi. Ubwo ejo ni inama nyine, ushyire mu mutwe urabibabwiye, ntuzane iriya dokima urebeho, urebe uko nawe nyine tuza kuza kwagurira bizinesi, kubera ko ndi kubona ibintu byose birimo birafiringa pe. Kandi nta handi tugomba gukura amafaranga ari muri ziriya mashini. Ikibazo kiragaragara umukozi, tuzagikemura, bamfashe ejo uzahaboneke kugira ngo turebe ko twakemura kino kibazo. Rero mfashe unzanire utwo tudokima. Oya, ngomba kuboneka, nanjye birimo birandenga, ntacyo ngomba kuboneka, tumuzanire urebe n'akajisho nawe. Alo? I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for it. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my ears bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the